Aha ikindi bakibaje ngo Miki ejisi arangiza vuba. Sobeza hano vugisha ukuri. None si wa munsi watwebuse gibanye ngo ntiwayinsigiye. Yo. Wa kwanduza sida bisaba gucana ibise. Eh nagize biwanci. Okay. Aho ni sawa. Kugufata unci inyuma nka kwibonera gutya atari amagambo. Nka kubona n'amaso yanjye abi. Nago nakubabarira. Bije ndeba mu maso. Koko tuzabana cyangwa ubumbeshye. Wenda nubiye bano murebe. Nushaka kunaguruke murebe. Anafutaninga era wundi. 36. Eh, gira wijana nakubanye. Uba wijana nakubanye murebe. Arebye. Saje kwicara ngo bivuye kwicara. Akure mu nagashatsi sawe reke sikwa. Kanambare nga byo. Aya mwese. Ye kujyo ko bed. Icara nakubuye. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Hi guys, mumeze mute, twe tumeze neza na papa bebe ameze neza. Tuje rero kubasubiza ibibazo mwatubajije. Ni byinshi pe. Tuje kubasubiza nge na papa bebe. Kugira ngo tubereke ko ibintu byose muba mwakoze tuba twabye agaciro. Buri muntu wese uziko yabajije ikibazo. Cyose twarakibonye kandi twishimira uko mwatugaragarije nka couple yacu bibi kutavuga. Papa bebe ashobora kuyaranduye. Ashobora kuyaranduye nkaba ndabi nako nkaba nabizi ntabwo wambwira kuntu umugabo wanjye twicara akahita avuga ngo arakonje. Ariko mu gihe dutegereje papa bebe mureke twamamariza umugabo bita Obedi afite imyenda myiza ya caguwa ku bakobwa rero babarukore namwe munsi nabibutse twenda twiza ku bakobwa babarukore rwose uyu munsi nabibutse narabwiye ngo iyo ugiye kwa Obedi abagomba gukurira 10% mu gihe ari Miki yagutumiye kanegera n'umurebe mwabonye afite udutise twiza n'udukoti nambaye nk'inkumi uyu munsi mumbwire ko mu nkunda. Reka mbaye nimero ze yugiye uvuga ko ari Miki wakoreje agukuraho 10% bitewe n'ibintu uhashye. 0 7 8 9 9 3 4 6. 0 7 8 9 9 3 4 6. Muhamagare yitwa Obedi akorera mu mujyi agende abambike imyenda myiza cyane ya cago. Babibe waranduye? Oya nago nanduye. Nese urarwaye? Yenda rwaye. Urwaye iki? Maze igihe naranduye nago. Nago ubu ngwari rwona ko nanduye. Sidanyimaranye iminsi nariyakiriye. None si wa munsi watwebuse gibanye ngo ntiwayinsigiye. Yo. Wa kwanduza sida bisaba gucana ibise. Eh nagize biwanci. Okay. Aho ni sawa. Komeza gukatema. Okay tugiye. Okay bebe twagiye ikibazo cya mbere kiragira kiti. Ndabakunda cyane muzakora ubukwe ryari. Ndajya nkubaza ikibazo nawe ujye murebe ikindi umbaze. Niwe mbajije nyine yatubajije kuri twese tuzakora ubukwe ryari ariko ibyo ngibyo bireba umuhungu ntago ari njye bireba sibyo ra uko yenda kose ni mu mpera zo kwa kane ku mwaka utaha amatariki ya nyuma rwose z'ukwezi kwa kane nibwo njye mbiteganye tu nibwo biteganye. Okay ubwo yabasubije nyinange ubwo nzemera hari undi waje araba aravuga ngo umuzareka agatwika umukundane byanyabyo wamusubiza iki ku giti cyanjye rero reka nkubwire twe ntago ntagara agatwiko twe turakundana byanyabyo bebe wena kintu musubiza okay ikindi kintu wakibajije n'umushuti wacu ukora kuri Sample TV yarabajije ngo urikumva ngo ari nge nawe ninde wabwiye undi imbere kamukunda umushuti wacu cyane inshuti yawe ni inshuti yanjye yitwa Sodi ari nge nawe ninde wabwiye undi imbere kamukunda kurinda kose mu kinyarwanda nta mukobwa wemerewe kuvuga njyewe ntabwo ari aha okay ubwo nawe reba muri iri by'imbaza ubwo rero Sodi urasubijwe nuba tubaje ibyuka arasubijwe. Murakoze abantu banditse ibibazo nanjye kandi ari ibibazo
iki wumva ari kiri jisi yagukorera kigatuma umwanga yesu we cyo ni kimwe cya kabiri jisi wumva ari iki bibiri kama nsubiza icya mbere ah, okay, so. Wiwi wigira utagira ikintu wankorera tukahita dushwana njyanye byo sinkubabarira gufata unci inyuma nka kwibonera gutya atari amagambo nka kubona n'amaso yanjye abi nago nakubabarira apana kubyumva cyangwa kubikeka kubikeka ubwo nshobora kugine kuvuga ati wenda n'amagambo kukwibonera n'amaso yanjye abi nka byibonera nka mbifite jyamije na kwija sinakubabarira ako mu gihe ibintu mbikeka byo ntabwo ariko mu gihe nakwibone nka kugwa hi wawe mu nzu kuburiri gutya nka kubona nago nakubabarira nta n'ubusobanuro naba nkeneye kibazo cyakabiri cyagira gute banze mu kumaza iyi fone turi kwesha hano hagari yacu soti dukuriremo password ikindi twababwiye wo soti twavugaga nuri kudukamera niba mu kibazo cyo nagisubije nkagimusubiza koko nkagitsindagira muraza kunsubiza n'ibindi ndyamanya nta kibazo bitubaze Jesus umva ari kimiki yagukorera ugahita umwanga. Harije bwo ndibaza. Subisa eh uribajije. Ibaze bibisubiza. Jesus umva ari kimiki yagukorera ugahita umwanga. Ubeshye. Ntabwo kibaho. Ariko shabivura eh eh. Ntabwo ngiye gihari. Muci nyuma wambabaye. Nimo rajye gufata umwanzuro wo kujya mu bishishi. Iganisha ku coach. Mu mibanire kandi zahora. Ari mina bata gomba kubira gi niko ntekereza ushobora kunyanga ariko nge ntago ntekereza so kwiyangana abantu bandi mahirwe ariko ana gukibura nyine ariko ntago kwanga abantu ntago ni za kanyafa mba bangaragaje na cya gatatu muri kukibaza okay cya gatatu muri kukibaza iki nacyo ndakibaza rishi ese ujya ufuhira ubushuti bwa Miki na Kagenza oya kugenza n'umuvandimwe nako nako nafiye ufite igare rero nta kibazo nabigira ukase ni nkuko nagira ikibazo wenda ku ufite ubwawe n'uwo bedi ukwambika bedi n'umugabo twizeye ntabwo umuntu ufite business runaka ahuriramo n'abantu y'imyenda ngo ngo yakwambitse neza nabigiraho ikibazo oya azongazi mbona usa neza ariko nta kintu kibi mwakoze nta kibazo nagera ku bushuti ubwo ari bwo bwose okay ikindi ndabona ninjye kukibaza ngo ese Miki uri umunyamurenge ejise niwe ejise nawe ni umukonyine okay ni wowe wabajije cyane mbibisubiza ndo umunyamurenge cyo yuka tubisubize ngo nabina byo yimenye birangire Miki ni umunyamurenge nanjye ndumukunyi murabi twizere ko iwacu hariya ntago nahihakana nubwo wenda tujya tubikora mu mafilime yacu iwacu ni hariya Miki nawe ni umunyarwanda ariko umumetisi kuvuga ngo igice kinini yakibaye mu Rwanda ariko ni n'umunyamurenge sibyo ngo aba bariza kumva nakoresha imvugo igoretse bitewe n'uko nuko ari wari ko akaba atavuga ikinyamurenge arankosora okay ndumva nkubaze ngo ni yatubajije ese Regisi ko umwita papa bebe afite umwana ku ruhande cyangwa ni wowe mwamubyaranye murakoze impamvu rero nita papa Regisi papa bebe ntabwo nzi ngo byavuye njye byanjemo gurutya tumita mwita papa bebe nawe anyita papa bebe gusa impamvu wenda tubyitana wenda mu minsi iri imbere dushaka kubatsa mu mwana nawe amenye akumuronchinga album aha ikindi bakibaje ngo Miki ejisi arangiza vuba sobeza hano uvugisha ukuri natoye ubusurire utavugisha ukuri nahita nkunyomoza Ntabwo ibyo bintu turabikora mureke mbasubire
Oya reka subize. Ya, baby reka nsubize. Baby reka nsubize. Subize. Yaguzwa. Ariko. Ako reka tuganire. Nani izina rye? Nubeshye. Kari beshye bitabigaragara. Ntibaze n'iki kibazo. Nagarugwimana. Twamamaza imyenda yoko be nago twamaze n'ibyakanyabugabo. Mugende murebe buryohe. Ukuri mu kwibwira. Iyo abantu banze gusubiza ikibazo kuri mu bitamo. Ikindi kibazo ngo kuki tutishyira hamwe ngo tubakorere amaseri. Ahubwo se ni gute tutari hamwe? Sinzi uburyo babirebamo. Turane afite ariko komeza. Ikindi dufite sheria dufite seri bita My Love. Iri guca kuri Jessica n'esiyo twese ntituri kumwe. Iyi ngo muzakora ubukwe ryari twayisubije. Uyu wa undi yabaje wasi ngo Regis mwararyamanye. Nye babajije nyine. Yo bana we. Se kuri gusimbuka ibyo. Se ko biri kugera mu kintu cyo kuryama nkabona amagambo arabo. Ni wareka tugasoti sota kabaze kuko ngiye ari byo ndi gusimbuka. Ari ibintu nyine. Soki. Ndumva ari byo byaba byiza soti. Na kibazo yatinya kutubaza. Ikibazo kindi kibaza kiti. Barakunda na biri really. Turakundana cyane cyane ariko mbu bimeze bite. Ngira ngo nzi ko twabona ukuntu tubisobanura. Ikibazo gikurikira kiravuga kiti nicya Ariswe 514. Ese ni iki Miki yagukorera? Ntanga urundu. Ndagukunda cyane Miki, tuzahure please. Miki ikintu cyose yakora. Ikintu cyose yakora na mukebura kuko na mwanga urundu kuko ntekereza. Mbonawe agukunda cyane. Subize. Yewe chan, sibyo no kugukunda ndagukunda cyane cyane, urabizi. Wayibwiye ababyeyi. Icyo ni cyanje. Yanze kunyereka. Yo, reka nkubwizwe. Beje, bihakanira imbere ya kamera ko mama wanjye atakuzi. Mama we aranze. Katazi ko dukundana. Arabizi ko dukundana. Nangize mugiye kubyakana. Azi nibirenze ibyo mwe muzi. Naho mama wa Regis. Ah subize. Mama wa Regis rero kwa kataba mu Rwanda. Ntabwo muzi. Ariko bafoto ya azi ibikorwa byacu bikurikira. Ndabizi ko ari umukazi. Okay. So nta ikibazo bavuze ngo twaryame ni iki? Oya ntacyo. So tabafite. Bibariza ngewe ndaza kwibariza nyuma abandi basoje. Akiki amazi kasiga yabira bivuza namwe bano mbere yuko babyanditse muri comment kamaze mugiye kugiyubugira iki amazi akarishye gutya baho fie na shim ese mukobwa mwiza koko ukiri muzabana ari ushuwa yeshi ndeba mu maso koko tuzabana cyangwa ubumbeshye ubanye numfera cyangwa umfera ejo bundi nkajya kubona nkabona asohotse mfitasiyo rwose Miki nicaye ku cyizere ngo mfite umugabo ubu ngo ntagaba ari umugabo ntagaba bari iki ari boyfriend wowe ugukiye kandi muri icyo gihe okay nanjye reka nkwibarize Miki agiye kubaza Regis ubundi ngiye mu buzima bwawe ndi iki buzima bwanjye Mubeshye ngo nuko turi kuri kamera mbanje kugusaba. Ntabwo njye nanabeshye ariko ngo nuko ngeze kuri kamera. Kuko aho njya kubeshyira no mu masene ya scripts mbanye afite. Njye gukina inkuru zanditse. Sibyo? Njye mu buzima bwanjye ikintu kinini. Kitari akantu gato ngo kinabonerwe ubusobanuro. Sibyo? Buri gice cyane.
Emetom umuntu wanyuma yiteye ko numva yapfuye. Obeki. Ndabakunda cyane pe ngewe nshaka kwibariza Regisi. Regisi ubifata gute? Abafana babwira Miki ko atambara ngo yikwiye. Ese wowe ni kubangamira ko umukunzi wawe yambara bigufi? Ibyo bintu byose yambara nibyo mukundira. Yambara bigufi, kwambara ibirebire, biterwa ariko n'ahantu tugiye kujya n'ukuntu ibintu bipanze ndabeshya. Ikindi biramubera afite amaguru meza agurukanya uwo muntu umutima ngo ngiye mukundira rumbiya bakamwangira rumbiya nubwo ngo uri kubona eeeh c'est vrai ngo ngiye mukundira rumbiya bakamwangira rumbiya urabona ko afite amaguru meza sibyo ibintu bya rumbiya uri kuririmba afite n'akadirishya ubona ko afite amaguru meza yamara kugira amaguru meza araberwa ibintu byose yambaye ubuse njye kumwambika ibintu bimuhisha kugira ngo ngende mbese ubu ntiyambaye neza ibindi nibyo twapanze n'umudizayina wacu bebe nitujya no kwambara ibigufi nabyo nibyo tuzaba twapanze so rero mukunda amabara yose mukunda muri iki cyatsi yambaye umukara umweru muri gorde afite umutima w'umutuku akagira harya ibi bihaba ari papa yaba bifite ireba batangiye kunyinjira no kunyinjira mu bihahaho rero urumva ibyo bintu byose ngiye mbona bimubera nyine tu ntukabitindeho nyine tu kandi nawe niba ufite n'umuntu mukundana ujya umukundira buri kintu cyose akora kabone n'ubwo yaba uri gusubira inyuma se komeza ugenda mano ntabwo nzi kugira abantu inama buri yaza mu gihe uri kuhashaka reka mbe nibarizanye ikibazo mfite ngenda kibaza Regisi Regi hari igihe bijya bibaho igitsina gabo tukagera ahantu tukagwa mu ikosa ugasanga nyine dufatiwe nyine sometime nyine cyane cyane wenda nk'abasitari ugasanga ugiye nk'abantu mu gasho umubebe arageze gutya na gutya harahiye ni urugero ese uramutse ubikoze bigucitse cyangwa se just wenda hari aho bigira nyine bitewe n'umuntu ukuntu vibe wagize n'ibiki bikangombwa yuko wenda hari ukuntu wakwisayidira bijya bibaho cyane wabikoze waza ukabwira Miki ko wabikoze ukamusaba imbabazi cyangwa wabikoze waryumaho ukavuga ati n'ubundi Miki ntiyabimenye urumva Miki ntiyabimenye n'ubundi nta n'ubwo afite no kubimenya reka mpeze banze kurema ingofero kugira ngo wenda abantu batagira ngo ibintu uvuze ntabwo abitekerejeho yewe batagira ngo ntibiri na seriye cya mbere cyo nkurema ingofero kugira ngo banze ruho bahena na kubanjishuri banjye yemenyambara ntago aka kanya iyo umuntu afashe umwanzuro agafata umukobwa umwe si uko aba ayoboye ko n'abandi bahari nibyo abantu dushobora kuza tukivuga neza hano nkibuka ibyo ntakora ugasanga umuntu arifasha ahimba ibintu abizi neza ko afite abandi bakobwa nabo babizi neza ko bafite cyera nahuye nabo kuri izo za fucking forget mu kirimi cy'ikinyamahanga njye ntabwo ibyo njye mbikora mbese hano kuri iryo kosa warigwamo ntabwo nshobora gukora ikosa ryo kuryamana n'umukobwa cya mbere cyo tutari abana cya kabiri cyo mudakundana cya gatatu nta sano mfitanye nawe cya kane iyo uhuje umubiri n'umuntu bisigara basubiza nita wowe wiyemeje ko mugiye kugera gute mugiye gukundana ni igihango niyo nabikoze uri umutipe uwo mukobwa umuhemukiye mana niba ugiye gukundana n'umukobwa by'ako kanya nyine wenda mugiye guhuza umubiri banza ugire ibintu utekereza mu mutwe wawe kuko urumva umwana w'umukobwa ugiye guhemukira yagombye kuba agiye kuryamana n'umuntu bazabana cyangwa umuntu umukunda bya nyabyo wowe ukaza kuko nyine ngo yagukunze yagusariye gufite ako kazi ukora runaka gakurura abakobwa kabura uyu mwana w'abandi umutaye imihanda nyine umusize aho ngaho gutyo niyo mpamvu ngiye ntiyandarika sindi intungane
sindi umuntu mwiza ariko nanone singe umuntu urya abana ngo njugunye oya ho singe kabisa igihe cyose Miki ngwino mbivuge abantu batujyane kwivuga udahari udahari kugira ngo badategeze ibindi bintu ha na rimwe ntibinashoboka ko nshobora gufata umwanzuro wo kuryamana n'umukobwa tutabana neza kirezi cyose umwanzuro wo kubaza gufatana n'umukobwa I'm going to go to the house. Yarabutakaje kandi avuga ko ari we wabutwaye kandi akinjya ko yinjya butwaye ariko mu byukuri aragushinja gihe ntago ariko byanjye arambeshye bekaze da babisobanura arambeshyira arabinkinja tu ariko nanjye nakirimo ngasanga usugibwa ntabwo nigeze nabarakaza wasanze bwaragiye se nta nubwo yigeze Oya. Ni cyose katagwigeze kandi mutaryamana. No kuvuga ngo wenda ibazo muri kumba soko ntari kubyuma. Eh. Ahubwo nuzi igisubizo cyo. Na yakitse bigeze. None se tukiraho nga wenda reka mwibarize ikindi kibazo. Uvuze yuko wenda Miki mwahuye wenda ubusugi bwe n'ubundi ntabwo afite. Avuze? Wowe witonze. Wowe mwahuye uri imanzi. Yewe. Eh. Yo, Arabesh. Miki guakani kasi bino. Arabesh. Bukanya tu bgezo kuri. Abako ni nina gote watu iman. Umanzi bga chutura tu takaza tu chiba tu. Ako sebe bimuvaze. Nanya muvaze na chiba. Miki, araku ya kanya avuze yuko. Ibyo avuze byose amubeshyiraga ngo nagari yo gutwara ubusugi. Dore ka mubwire. Njereka mbisubiremo nabivugiye kwa Irene warabutwaye. Kanda rimara vuka ngo bibi hakano ndebe mu maso reba hano reba hano kuri kumfata mu muganda okay reba hano reba hano nyine namakiyo reba hano abigize uzo mwakihaye hano hari umuntu ufite ikibazo baza ngo ese kwera iki muri team yanyu sehari kimse ndetse ari de kambanze ku cyejo ufite munyaneza baza ngo ni niki ubona regisi atandukanye n'abandi bahungu nakunzanye niki umukunja niki mwangira umva giye kubibamanukira mwabanyarwanda ikintu cy'ambere ndeshi satandukanye n'abandi bahungu mwabahungu mwe mufate telefone mbaraburi ikintu cy'ambere umwana mwiza mwana kandi oya no musore mwiza oya bibireka mbivuga nyine nyine reka mvuge no umugabo mwiza njyewe reka mbabwire naricaraga nkumva nago nyine ari giye wicara ukumva ari ikintu bura mu buzima bwawe njye kuva nahura na regisi cyaruzuye uri kumva niwe muntu nzi wishimiye iterambere byanjye atarambyaye twarahuye nkuze nuko uri kumva ubyongera inyibutse harya wambwiye ngo iki narusha abandi basore abarusha ni iki umwangira abarusha kuba umugabo mwiza mu buryo bwari bwo bwose nta nubwo wakoma nta nubwo najya gukoma banyine ngo njye kubagereranya nta nubwo agereranwa oya aho twa tugiye kurengera na agereranwa urihariye ku giti cyawe uri kumva kanumva ikintu umwangira se ubuni iki nyivuge I'm going to go to the house. Imana ibabarira icyaha ariko ntabikora ingaruka z'icyaha. Iyo ukoze ikintu cyo cyaha wakoze
ndakiko bari ko ingaruka zacyo ntago zazavuye sibyo zo niba aka kanya uramutse uteje ikibazo runaka kuvuga ati ngewe ubanze kunegera kabu njya kwa bed ndi kuri moto ibintu nk'ibyo ngibyo kwigira nkaho utabizi ko n'amafaranga dufite niyo amafaranga abonetse ndayaguha nama namara kuyaguha tike uri buze gukoresha ujyana ugiye kujya n'ubundi kaba ya moto none imodoka zayifata mu gihe cya nyacyo ntabwo rero ingaruka z'icyo wakoze ziba ziri buze kuva nanjye niko nanjye ntoza abantu ngo bajye banjyana nanjye amakosa ujye umporera njye nyabika uye ntukayabika ahubwo nuzajya ubona ingaruka zakunda ujye uzizana nzakire ntabigishwe kandi rwose bariza ikindi kibazo cyo kirabaza giti cyajwe na kabatesi efine ese ni ukubera iki muri timu ya regisi hari abakinnyi batugaragara cyane kandi bigaragara ko bafite impano urugero yatanze ni uruhe dukunda kandi dukumbura dukumbura nka keni keni sinzi Ni n'ubundi muri comment yabanditsemo ngo keni keni ninde mu musohoze kandi ndabakunda cyane aga catfish kesha abaye cyane iyo wibarije ikintu uramuzi keni sinzi ndamuzi kabatesi mu kinyo wanyu ni mugongo wapi ubwo wasangare kwa keni sinzi cyafite irindi zina yitwa yitwa keni handitse ngo nka keni dukumbuye kandi dukumbuye keni umva nkwibutse ok Reba bishu dufitemo na abakomedians. Nimba ara nakini yakinye rimwe. Abo bakomedians dufite nababaje ngo hari abakinnyi mutajya mukinisha muri kandi dufite impano. Ego. Ngo ngo abo na bakomedians bareba mu gisata cya komedi. Muri iminsi tumaze iminsi turi gukora stock ya film. Filme zirangira cyangwa ama full movies. Bara abakomedians nubwo bayo bona bafite impano kuba bayifite. Ariko ntago bose bajya muri film imwe cyane. Ntago bibaho. Dufite abakozi ijana byanyabyo. Abakozi ijana ntago basohoka muri filimi imwe pe kize filimi igiye zari amasaha atanu umwe asohoka muri iyi undi agasohoka mu yindi rero keni uwo nguwo ufite impano kuko arashoboye ariko ntago yaza buri munsi ntago bibaho agomba gutanga n'akanya akaza n'abandi urumva ntagisubije ikindi kibazo kiti ari miki na regisi ninde waporocinze undi mbere ko amukunda ko ninda kibaje yabanya approachinze ariko ninge yamuterese ako cyo cyakibazo cyanjye oya bizoza biratandukanye biratandukanye eh ariko nibyo bitandukanye indo approachinze ndi yaranya approachinze ariko ninge yamusaba ko kibaho se niwe wakuvugishe bwa mbere eh ntacyo twabyumvishe aha ikindi kusitse Nacho. Sina beshi. Oya nago beshi. Wabenda nayo kuyigira ibanga ariko mwihangane ndabivuze. Sibibi na shama. Arabaje ikibazo. Mujya mwumva imiziki ya Drip Nova. Drip Nova ninde? Ayi sino ngo ni umuhanzi. Ndumva muzi ngiye. Eh. Ako na ndaracyazamuka. Ngiye nawe nzi. Tuzazumva. Tuzazumva namenyekana. Tubwire ikindi rada. Basanga ariwe motari. Sana hano twirire. Tari kazaki. Eh, uri ari gutwika. Ari challenge zaki. Kanyaje challenge. Ikira bya kutikira mu gato. Umwana nshona na challenge. Amahani regisi agira kuri social media ni nako muzima busanzwe bimeze. Ubona iyo gisubiza? Ni regisi usubiriza. Bibi subiza nari. Oya, subiza ahubwo. Ngereka mbasubize. Wowe ni wowe ugisubiza. Ke urakoze kutaka gatekereza keza amahana agira muri filime oya ntagira agira mu buzima busanzwe gusa uko ari karume muri filime ni kameze mu buzima busanzwe ushatse kuvuga baraducyanze nyine amahana ugira ntago yagira ariko nyine kubuceke tumeze nk'umurakari byo mu buzima busanzwe ni kumeze oya wimbeshye ngora yarakaye gusikira oya turi seriye mu buzima ariko ntago ari seriye nyine birakabije ntago bikabije ahubwo naga abantu bumva ko nise nzajyemo koko abanye ari hanze ese muvuga uri no guseriva umugabo na mukate na kawe na mutamika umugore ubwo uzabasha kwita ku mugabo ibibazo byose umenye ko ibishobora kuba bisubizo yakora
Ese ni romantique. Kuba romantike byishara ari romantike pe no kundusha. Ikintu cyose kibaza kiti cyose umwana arise. Niki ni iki kintu cyagatangaza wakundiye kapiteni. Kapiteni wana cyaka rejisi. Icyo kibazo ko kiri. Ese we ni iki cyamukuye cyane kuri wowe? Okay, reka manda. Ushibenge. Ikintu cyagatangaza cyankuruye. Yagisubiye ko cyanditse ongera cyumva. Ibibazo byose maze gusoma. Miki ni iki kintu cyagatangaza wakundiye kapiteni? Ese we ni iki cyamukuriye cyane kuri wowe kurusha ibindi? Ikintu cyagatangaza nagukundiye. Iki kintu ariko murana nakivugaho. Cyagiye unsanga igisenyi twaragiye muri trip. Ndabwira ikintu cyankuruye. Ikibazo ntago wacyumvise. Nese ni iki? Ntabwo ndi kubyumva. Bari kubaza icyagungira ukimusi n'aba bayatungira ukimusi. Ikintu cyagatangaza. Umugore wanjye ndamuzi ati ndakumva. Ni iki kintu cyagatangaza cyagukuriye kuri Jean? Cyagatangaza. Oh, nabyumvise. Cyagukuriye. Ushaka kuvuga ni wenda ni igihe. Bibiri bano murebe. Ushaka kunahaguruke murebe. Amatani ngeraho ndi. 36. Eh, ugira wijana nakubaje. Uba bijyana nakubanya murezi. Arebye. Saje kwicara ngo bivuye kwicara. Akure mu nagashati sawe reke sinzi. Kanambere nga byo. Aya mesi. Ye kujyo kwa bed. Icara nakugoye. Icara musubize. Yego mwe ndashimishije. Umusore muremure w'igikara. Oya reka bizi no magambo y'ibintu ngiye gusubiza reka ndamusubize ikintu cyambere. Ni umusore muremure. Ndikumva. Bigikara kose inkunda abasore b'inzobe. Ariko na metero zivuge kugira ngo nabantu. Inte byiri wenda. Giye nago zigera. Okay. 93. Aha. Yabaha. Seko. Ah, ari muri basiti. Ikintu mukundi ya none yasetse byo umva ugwa kawa. Bibi nasubije nawe subize. Okay, ngiye cyo azitumeze gute. Ngiye cyo ukuriye kuri Miki. Ikintu cyo mwe kuri Miki. Miki ambara imyenda migufi. Amureba. Yari ntuye. Ntayi ni cyane.
muri make ibintu nakoze byaragutunguye ibintu nyine abandi bananiwe kwakira kuri we n'ibyo kintu cyambere namwakira cyangwa cyo kuko yanyeretse uwari we mbere yuko menya na Sayidi nabanje kumenya Sayidi mbi ku biriya bintu z'ukimana kibyaranye kibaza n'ikindi ese ni ibiki ibyo bintu ntabwo twabivuga akibaje n'inde na ese bebe no mwana wa no mwana wa regisse na meka cyangwa no wa regisse nagisubije navuze ngo n'amazina twitana ako duteganya kuzaba mu mwana mu gihe kiri imbere imana n'ibuze none undi arabaza ngo eme wiringiye imana usu muhanzi we wiringiye imana eme atagiye amazi twiringiye imana ese byanyabyo miki aratwita bisubiza ime no muri ko no mubeshyara bimenye ngo mu tipe cyo gimbaga ndirimba z'Imana ufite eh nyine ndatwite tu niki ufite ushe gireza ku mazu ndo naze se mugiza wapi nagiri kunuka tubagisubiye twagiye ku kintu Ingwe nawe amenya abonye iyo burusho itagata yibaza ikibazo. Mbukwe bwanyu tuzarya iki? Umuntu byose. We avuga ibintu biri biri precise nyine ni specialty mu mbuko. Amankoko, inkoko, ifi, ariko umva inyama z'ubwoko bwose. Ifi z'amafile. Ibyo byo nibisanuye nawe. Inkoko z'inyarwanda. Inkoko z'indundi. Wakoze nyamurenge nyine n'ikintu cyose zajya wisa bite na uvu nyamurenge eh bumva nyine ushobora gomba kuzana ibintu by'iwabo wakoze tugakiramo tuzarya inka tuzarya ihene tudufite buffet ibaryo ry'inka gusa ibaryo ry'ihene gutyo gutyo nyine ba nako ari ngo ni barbecue nyine okay ndi yitwa anse ngo ni kwa Saddam niba ari Saddam Hussein no ikintu na ikintu ndababaza ikintu nababaza ndashaka ko mugura umwe ambira icyo yakundiye ngenzi ibyo babivuze ariko kwabisubije ikindi cyaza kiti kubera iki mikini yiyambika ubusa kandi ari umukobwa mwiza icyo mwabisubije kwagisubije wati yari kurya ntatekereza ariko nango iki kibazo ntago cyakiwe mu kinyarwanda nta mukobwa wambara ubusa cyangwa bavuga ko wambara imyenda migufi asa nago bakora umpaya ese iyo mubonye ingano y'urukundo ikundana mwumva mwari kibazo n'agatanga chatwana hogora pe ni ntoya anje nago nari ibira mu maso hano yakana na maso ya ekira ariko ndi kurira ndeba maso yanjye nibihakane oya nago narira nakubiye nyine ra maso yanjye bakane kandi kwigiraho ntariwe ndeba mu maso yanjye aba nabantu bacu nago twabaye ndeba mu maso yanjye nari nago narira yes no komeza nta mugaburira rigatsi ngo nago nawe ndumukoshe ndarabaza ariko cyo ngeza nakize materinel ngo nagabekeye How many times do you do it in the week? Ndakubwira baje ngo mubikora inshuro zingahe mu cyumweru? Ah, narimo. 10. Umwe abirakana ndakabyemera. Ikibazo ikibazo nuko atavuze ibyo ari byo mukora. Wenda wabona ukuri. So do you eat? Yavuze do you what? How many the time do you How many time do you do it in the week? Ngo musobanure. Sasita ninjoro no mu gitondo. Nibwo mukarya. Nibwo turya. Aka breakfast. Ka breakfast kaba ari kamwe, akabaho dinner, akabaho supper ahubwo ya saa 10 yenyibagiwe. Na lunch. Izo nshuro zose. Lunch. Na lunch. Izo nshuro zose. Eh nako tubanza breakfast, lunch, supper na dinner. Ni saa 7 ninjoro gusa. Kabiri. Tukurya sapa. Ya sapa.
tani ninjoro gusa ngamu tubaze bibiri bibi byanyu sibyo ra oya bisubiza byose some official kibazo cyangwa kirabaza kirabaza buri kwira ese miki ufite imyaka ingana eh hauro dari cyangwa nago nayivuga ano kinga kandi kiri undi cyangwa umva mfite imyaka itari myiza nta kibazo ugomba gutaruka bakinyabiri subiza ariko ufite 22 dabiri kinga 21 navuze mu kwati yari tegereza hagire cyangwa kimwe cyangwa kiti cyangwa cya kabiri cyangwa regisi ese by'ukuri urya munsi w'isabukuru yanyu y'umwaka amaze mu gihe by'ukuri byarakubabaje nk'uko yashyizeho double zero byerekana kuri kamera nk'uko byerekana kuri kamera cyagiye nyine nakoresheje amafaranga yego byarambabaje hanyuma yo gusaba imbabazi gute ndakeka byanarangiye mbisubije ibibazo ni ibyo tugiye gusubiza kuko sipuze ni nziza ariko sipuze itarimo gusesagura kuko amafaranga y'urugo yari gusohoka abantu bafite ingo murabizi mu gukurikirana videwo zacu iyo amafaranga ari gusohoka ntabwo aba ari kugaruka twabaye urugo kandi mutarabana urugo ruhera mu rusebateri sesoti ufite ikihe kibazo ntabwo urugo rutangira ruko abanye n'umuntu niyo mpamvu ugomba kubana n'umuntu uzi nyine twe turi umwe nyine turi Manchester United kuri bayuze mika ikibazo kurya biraramiye kwa sasa agiye kumbaza ntabwo ari ikibazo gikomeye twe ntabwo mvuye amaraso n'ibirungo urugo magana Okay. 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 Yasa biki? Sokumukora rapfu, kora rapfu. Yambe mu buzima. Oya ndikubaza miki. Yambe mu buzima budafite regisi. Njye ndava ku giti cyanjye. Ntago ndi bubabeshye ndababwiza ukuri. Nje kuri nje sha kuba mu buzima regisi atarimo ni ikibazo nyine byasaba iki kugira ngo byasaba iki biragoye sha nana kimwe byasaba ko mva muri sinema byaba byiza abantu mu mitwe yabo hose nka format ko batamenye nkasubira mu buzima nari mbaye ntaramumenye ngo nange ndikanze cyo kuri seri nibazo byose twa byasaba ko kandi ibintu mvuze mva muri sinema burundu byaba na byiza umuntu wese uzimike nkamufromata mu mutwe kanzi nkasubira muzima narimbayemo ndasi filime sinabona naguteye ubwoba ngo nunyanga nzahita nkukora muri sinema oya nago nta bwoba waneye buri gihe unanyigisha ko dushobora kurekana nkakomeza ibintu byanjye urikumva nyine unyereka ko oya bebe ndi kuvugisha ukuri uri kumwiki oya ngiye ndi kuvugisha ukuri birashoboka ko dushobora gushwana nkakomeza ubuzima bwanjye sibyo ariko nyine ndi kunywa amazi n'amazi hata nsubiza uri kumva wenda nta bantu babaho badashwanye ngo banarakaranye uri kumva nazibanye zidakumanya amahembe mbese nazibanye zidakumanya nanka yajya ntanka nake nazibana ngiye ngutoza kuba wasigara ku rugo wabo niyo waba udahari n'ubugiye naba ntaraye mu rugo ariko ngiye ikintu ndi kukubwira kushwanye nyine tukarangizanya nkabona na nyine ngiye cyo ndi kukubwira ngiye kugita cyanjye ko niyumva ntago wagenda nariko ndabizi ko ntapfa kugucika tu nanjye ni nkuko utancika ariko so nyine ngiye mba numva nahita mva muri sinema niyo wayivamo ugasanga umuntu naza tukaba batatu
aya nza muri zibi ndi kuvuga twarekanye byanyabye nkabona none ubu byarangiye ntago bibaho nuko nyine bitabaho ntago nyambibaho so ngi ndi kuvuga uko byagenda nava muri sinema byabana byiza umuntu wese uzizi na mike ariko ikibazo cyane ntago acyumvishe neza atunze nzamuyanga ntago bisaba iki ntago nakubajije uko byagenda ramutse tandukanye na regisi byagenda bite eh bisaba iki nakubajije byasaba iki kugira ngo we mu buzima budafite regisi nta na kimwe tu icyo cyo ndashavuga ngo niki yakora kugira ngo twereje nta na kimwe waza ukamukoreye iki nta mukoreye eh ese wari wa muha oya ntago nago ariko nta kintu waza umuhe namwa nimba natekereza ko uzabuhari uzavuga ati nundi ibyo nje kumukora miki yarabikoze eh guys kambaza kandi kanyuma nandi gatoya uko ko aroroshye ariko ari gihe ujya wicara ugategereza ko regisi ari kuguca inyuma kugisha ukuri ibibazo ngo biryoshye ikiganiro cyanyu reka mbabwiye so mbeshye mvugisha ukuri nagutoje kuvugisha ukuri no mu gihe wabona umutwe uri buveho kuvugisha oya reka nkubwire nabitekereje rimwe nasubijwe nasanze atari byo ako niwe watumye mbitekereza ni cyo kibazo kimeze musanzwe nka kupu ni gute mwumva hagati y'abantu babiri gufuye na mugomba gute nk'urukundo cyangwa nk'urwango ngereka nkubwire ngiye kubivuga ku giti cyanjye uko mbyumva iyo ufuhira umuntu uba umukunda sibyo nyine ari ugufuhira ariko buriya hari revo ibintu bigeraho akenshi iyo ufatiye umuntu mwikoza mukundana uri kumva nimba wamufuhiraga nka zeru n'ibice bitanu ku ijana mukunda uhita umufuhira 99 ku ijana kuko nta cyizere uba ukimufitiye uri kumva njyewe dukundana bya nyabyo wenda reka nangurugira njye nawe nk'uko kibajije nta kosa ndagufatiramo mbamufuhira ariko bitakabije buretse wongera ugatangire tangira bebi niwe ubajije ikibazo mutanga urugero ko ari we ukibajije nuko no gufuha wenuye se uri kumva ndi kukubwira uri kumva njyewe iyo umuntu mufatiye mu ikosa uri kumva namutakariza icyizere iyo atanyine atansobanuye uko ibintu byagenze nkaba mbizi ko ari ikintu akinkinga mbamufuhira no kumwizera ari gake noneho nshyize akabyifate navuga uko abyumva ikibazo kirabaza ngo gufuhira umuntu bisobanuye iki bisobanura kumukunda cyangwa no kurengera njye ku giti cyanjye nshobora kugira amakenga y'ahantu turi kwerekeza wenda urugero ushobora kumusuka kuko ari umukobwa uko abakobwa bahora babwira ko babakunda shyira wanjye ubona gutya barayi bamubwiye ko batamukunda umunsi ugashyira nta mugabo umuteresa nanjye nawe ndi hafi ku muhanda yaba ari mubi kandi akaba ari mubi kuki ku mutima kuko atazi no kuganira kuko nta mukobwa uba mubi cyangwa umudamu kuko aba azamubyeyi yaba ari mubi ku mutima kuruta aho ku isura twe tubasha kubona dore impamvu umukobwa agomba kumutereta kuko buri gihe ahora n'umuntu atazi kandi bagahora muri serivisi runaka kandi bagahora twe tugira amarangamutima yihuse cyane kuruta abagore bivuze ngo ushobora kugira amakenga kugira ngo wenda ataba yagendagaza n'izo ndwara kuko aba ashobora kugenda akazizana uzi gushaka umugore mubana n'agakoko karaje nyuma y'uko bahuye bibaho ko umuntu ashobora kuvukana indwara ariko ku bantu bagafite barabizi bagakuye hanze kuko kuri hanze ukaza ukakansa ukakama tugasaza abantu babona tumeze nka sinapudogi twarahombanye twese ngenewe ariwe wazanye indwara warigize ukagize ukabaza ngo urishimye mu rugo rwawe ntago nagusubiza nk'ubeshye ahubwo ntago nishimye icyo gihe uba ubuzima bwawe bwose bw'imishyiro
dukunda ubuzima bwacu rero ngufuwa no gukunda gusa ariko nanone nturengere tu kagira makenga nakindi ubwo ngo twabaga mu rabizi nago ushaka kugenda harabaga type njya mu rugendo agahita arwana agahita mufunga imyaka ibiri ukaza ugasanga twe hanze turacyameze ni we si uko natwe reka tutagira impungenge ngo tunafuye kumva tunafuye abantu bacu ahubwo tuba dufite amakenga ariko ntiduhita dusara ngo tunabigaragaze bamuterete nibyo banamwandikire ariko nawe agira uburyo abasubizamo nk'umugore w'umunyabwenge yego agira uburyo neza umuntu akwandikiye ngo ndagukunda umusubizo iki sindagukunda nawe murakoze Debra ugisubiza ngo nawe ndagukunda njyewe abo nsubiza nawe ndagukunda keretse yari abakobwa ariko yari abagabo none urabasubiza ngo nawe none se umugabo yakwandikiye ngo ndagukunda rimwe se akwandikira kabisa niba abandi babita ngo nawe ndenge oya ntabwo ari bariya ntabwo ari bariya hari igihe n'umuntu amaranga mutima yiwe cyangwa unakwandikira ngo ndagukunda reje barabikwandikira kabisa ariko abakunda ibyo ukora ntabwo aba ari wowe wakunda akabazo kanyuma ngira akabazo kanyuma dusoza nubwo tuvuke ko twebwe tudafuhira abakunzi bacu ntabwo dukunda cyangwa dutanga uburenganzira burenze cyangwa nubwo ntibadukunda ko batadufuhira obe nimba udafuhira umuntu ntabwo umukunda walayi mubisubize muri comment udafuhira umuntu ntubwo umukunda kubera ko ibyo akora byose wumva nta kintu bikubwiye nanjye ntagukunda sinagufuhira ibyo wakora byose birakubwiye ni kuri kureba gutyo njyewe girlfriend wanjye mukunda se ariko ukaba utamufuhira wisuzume neza uyu nguyu yagiye muri host seri wanjye ndagenda nkagura boto nziza imbere niba ari boto y'ibihumbi ijana nicara ku meza kajya bandi umureba bwa mbere n'abandi bamubona ko ari kumureba ariko ngomba kuba ndi umukiriya we amwerekereza nkagenda mu gihano yagiye mbamwizeye ari bugenda akagaruka ariko bibaye ngombwa yageza habaye hari akuma nkamupima guys ubwo hano dufite imitima yo gufuha nta rukundo mugira dufite imitima y'intare cyangwa y'inka tujye gushaka indi mitima y'abantu guys mwakoze kubana natwe turabakunda cyane twongera tubutsa nimba ukeneye kwambara neza gana Obedi twatanze nimero ze ongera zisubire mu bwanyu Obedi 0783993463 ciao ciao turakunda ni mu mugi ruguru ya gare A heart speed to the city streets we began to feel the fire